Ayayayayaya. Ah, imishinga yarabuze se. Gucuruza imyenda yawe ukaza iyo ubu nabyo babuze, ngo babuze ibishoro. Kabanza nkubitemo karuvati yanjye mbe nkwereke utuntu nikorera. Mu minsi mike ndabona naguze moto. Ahubwo mu minsi mike ndabona, ayaya, ku gasutire. Buriya rero ntabwo wacuruza wambaye nabi, bavuga ati: "Si umuntu uduha imyenda, akaduha imyenda yashaje, nawe ubwe ntacyo kwambara afite." Ayaya. Ahangaha icyatanu naho ntakiburamo. Ni ahangaha ntabwo hama naho ndakuramo aka ko muri company. Ye baba we, aka ngaka ko 7 barayampa ino ngo sitimu. Noneho ye baba we, ahubwo ndakiza. Ariko ubundi iyi ngiyi wayiyambarira abahungu? Oya, ariko zose nazigurisha ye. Ah. Sha. Ubwo reka mpite njya kuyiseta, ndebe ko narara ndamuye ya mbere. Mbona nta n'amafaranga na make mfitera ya ikinyoteri baranze. Ariko amanjye kuyiteka, ndebe ko nabona abakiriya. Shaho we, aha abo bazi ngo njyewe rero ngo kinyoteri hari umuntu uzongera kunangira igikoma, aze ngo ibiki n'ibiki. Reka nze nkwereke. Ibi byajya bapimisha n'ikigage. Ya, ngo ntabwo banywa igikoma, ibi ntabwo ari byapimisha ikigage. Iki ni icya desi, ni icya seyisi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Iminsi nubwo turwana rero, muri iyi minsi nubwo turwana, ubu ndi kwambara ubusa. Ariko ibyo tuvuga. Iyi ndi kwambara ubusa, harimo imboga, urumva harimo n'amashu. N'utunyanya. N'utunyanya. Iyo ndashaka ko iyi Iyo Nese ndola. urabijya byonyine. Iyi ndashaka ko gufuritiga, harimo na kiro y'akahunga. Gufuritiga. Ariko ikibazo rero, ibintu biri kugendaga nabi, turi kwambara ubusa, ngo imyenda muri iyi minsi ngo ziri guhendaga. Imyenda ngo ziri guhendaga. Hari umuntu wambwiye ngo birimo biraduga. Ngo birimo biraduga. Biriko biraduga. Byahendutse se? Byahindutse cyane. Babimanuye mitumva bwana. Nese ba muri minsi wowe aho waguriye aka ngaka byagenze bite? Na wowe wasanze bitazamutse mwa? Wapi, byari byamanutse no hasi ngo pa. Ahubwo se akaguza angana? Akose. Duha amakuru. Aka ngaka nakaguze 20,000 yose pe. Angahe? 20. Reka mbereke rero. 20 yose mu? Turaguma duhahe. Amacupa abiri. Veni. Harimo birarenze. Turagura akahunga. Mayoneze. Aho bizamanukira. Tayari. Ubwo ni imyenda tuzagura kuko ntabwo byaba Imyenda iraheze. ubu ntabwo byabikigura veni. Njyewe mperuka kano kababi kanjye narakaguze 1000 cyonyine. Wowe warakaguze 1000? 1000 cyonyine nacyo nibye, nacyo navuze ngo nibye umuntu ma. Urabona ko atayakwiye se? Veni. Guhenza ariko. Sha, barakwishe ubu umuntu wakakugurishije veni cyangwa bwana, reka. Cyangwa uwo muntu arakubwiye ngo uze udutuburire turi kugura imyenda. Ngo mwamamarize. Wapi. Urabona atari keza. Turaza kubireba wenda. Reka tuvugishe ukuri, musirisi wagura imyenda wabura. Baba we. Ah. Kamamagare katoto, ahubwo aze mupimire nawe da, ibi ntabwo byavamo. Yewe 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 yewe. Eh. Hari ibintu by'abakobwa nyine ngo barimo ngo muzabira ibintu byabaye. Ariko. Ariko rero nubwo uri muri story, hari urundi ko hari ibintu bitari kugenda neza. Rekana n'ibigogisha, rekana n'ibigogi. Buriya baza aho iminsi igeze. Uyu musazi wese avuye he, uyu musazi? Kuko abantu ari abatekamutwe, man. Bite byanyu ko muhagaze aho ngaho? Leta jyanye nawe, bite byavuye? Salama salama. Ubu ntabwo muri kubona ko kinyoteri natangiye gucuruza imyenda yawe ukaza mwe? Eh, ni kinyoteri. Asalama, ariko kinyoteri. Komera cyane. Eh, vuga, ni wowe se? Cyane. Kuva ryari? Kuva ryari? Uyu mushinga nawufunguye mu gitondo, ndavuga ati njyewe rero mpite mbagezaho ikintu cyitwa imyenda yawe ukaziyo n'utuntu tw'udukandara ukuntu. Buriya rero utu dukandara batwita tora Kagame, ambara rero. Ngo ni tora ki? Tora Kagame. Uri kubitangira ubuntu? Oya, ndi kugurisha ga, ndi kugurisha. Ese Wowe ntabwo ugura aha, urakuragurara, shyiramo bose. Wakiba cyabara. Aha, zana nkwereka. Wera ukoramo sha, utangira imyenda mwa. Eh, kiri kundubaga mo, kiri kundubaga. Eh, ni kucyo. Aroka toto. Eh, ni kinyoteri mwa. Eh. None se wamenye ko navumbuye umushinga? Wongeye kujya pima igikoma mwa. Eh. Ubu ngiye kujya pima igikoma, ni cya ndetse ndagitanga, ni cya 20, ni cya 300, ni icy'igihumbi. Eh. Shaho ujya ukunda igikoma, igikoma gituma umuntu abona amashereka wa mwana. Nako wamu. Funga. Wowe wabihindurije ca. Niyo mpamvu batarahaye TIN number. Nawe yamukata, nawe yamukata. Wenda mukata. Shyiramo n'amaboko yose. Shyiramo n'amaboko yose. Buriya ni kujya nuko bigukwira neza. Eh, iyo ushyizemo amaboko. No. Eh. Rero kujya nuko bigukwira neza. Style wati. Uyo mwa. Eh, Kujya nuko bigukwira neza. Noneho. Mwese mwa. Eh, uri kwita ku mwa. Burya ntabwo waza kubona ukuntu kuyishyura. Ako ni senyi. Eh? Ako ni senyi. Gusa yose. Ampaye. Namwe muraseka. Noneho. Tw'abamotari. Buretse. Aka nako kakubera, ariko reka mere kuri uyu nguyu rero. Kiramureba. Kabaye kompiyuta. Eh, gira kucabakure. Eh, bereka. Muri kureba. Buriya noneho. Buriya wambaye na tubiri nabyo byakubera. Kubitamo n'ako ngako ureba. Abaye ahubwo arabura n'amafaranga. Aha ngaha uretse ukora no muri tipi. Gahunda ihari. Ureba. Tureba. Mushashaka muri guta muri nigurishije imyenda myiza. Gurisha nyine, none se? Oya, gurisha. Nyine mwitone muri Eh, gurisha da. Noneho buretse utaza kunywa imyenda wa muntu. Buretse. Uri kureba aha ngaha byakubereye. Vanamo. Aha ngaha turavugana nyuma. Manza ugenda wigera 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 wigera. Eh, ariko ubwo nguko reka manze nandike n'uyu nguyu. Ubu ni buri wese ndabambikira icyarimwe. Shyiramo amaboko. Murebe. Bazande bo wa mugani ndende. Ambara nawe, shyiramo. Shyiramo. Noneho. Airtel Money wabaye iki? Noneho Gare. Tuzakora kampani wa kimwe. Aka ni 7, aka ni 7, aka ni 8. Aka ni 8. Yishyuraga. Eh. Noneho Ko bihenze. Turi gukunda aho ngaho. 7. Ureba ni gutya rwose. Ugahita ugambika. Noneho tugiye kuri ibi ngibi. Shyiramo. Mugabo wenda ko wa musaza. Eh, sinabonye se muri iyi minsi uri kuma, kandi buriya unyweye ku gakoma buriya wamera neza. None se kugira ngo hari irindi banga abagore baturusha usibye kutanywa igikoma mwa? N'ibiryo ntabwo babijya, ahubwo igikoma ngera ari kubivumbura, nicyo kintu babanywa cyane bagakora bakabyibuha. Eh. Gira rero ubwo nawe muri iyi minsi itakora atangira kuza kubera igikoma cyo ngiye kuyashyiramo isukari nyinshi cyane. Yego sha. Igira aho bakurebera, igira aho bakurebera. Bakubonye. Yeee. Noneho kugira ngo bikubere neza noneho kurushaho. Dore n'iyi ngofero nayo ndayitanga. Mwese kuza kuza mwebwe ngo mbanze nkigurikire. Igira hino hano nkwereke. Uriya na hano noneho nawe birakubera. Ibi biri kuzana pa, biri kuzana, biri kuzana. Uriya hari igihe ushaka umusitari wa nyawo kugira gutya. Barakuremeye sha. Muri kureba. Uramutaga. Muri kureba. Uramutaga. Nangahe? 20. Na 5. Igiceri. Oya, yaragishyuraga aho utatuma. Agishyura. Itonde, itonde, aragishyura uyu nguyu. Noneho uyu nguyu buriya kugira mwese mbashyire ku byangwe, muvuga ati kinyotera arambika koko. Shyiramo nawe nushaka kubyerekeranye nawe ngaho, shyiramo. Kabisa kabisa. Shyiramo akaboko kamwe nagasize mu rugo, ariko nzakazana. Eh? Yeee. Ndambara akaboko kamwe. Ntacyo, humura. Sa, ndambara. Byerekeranya mwa, byerekeranya. Biri kuzana. Nawe aka kaboko kari he? Oya, ingisi ni. Oya, ariko naje aka kaboko ntabwo nakaranguye, izi bazita deshire. Noneho n'aha ngaha niyo wacisha hano hejuru aha ngaha, buriya ntacyo, uzacisha aho ushaka, ujye ucisha aha ngaha, nta kibazo. 200 gusa. Ngo ibiceri 200? Ntabwo. Fata sha. Ni 200. Ibi jewe agamakote kari kumera akagucara ngo nagagura. Mbarata, mbarata. Yego, Nzazana n'udushuzi ryari ko mbona Udushuzi? bino ari byiza. Gapu, humura, udushuzi ntacyo. Dore cyane. Shyiramo hano, shyiramo. Ntazi ubwo si gutara. Oya da, ntabwo bambaramo zose zirimo. Eh, ni Eh, urabanza ugakuramo kamwe. Kandi njye nawe kutageze kuba undameye. Nuko reka nkwe n'urundi, ba bacuruzi twebwe ntabwo twikora. Shyiramo, shyiramo. Ahantu rero. Yeee. Ni gutya. Aho birahura. Ngende kandi. Oya da, oya, wigenda utaranyishyura, wabonye biri guhura aha ngaha. Neza. Ubwo wowe ni 30, 30. Ubaye menshi. Oya, ntabwo ari menshi. Izi ngizi ni congo qualité nomero ya mbere, harimo uruhu rw'imbata, uruhu rw'ingwe, byose bikoranyemo. Noneho ubwo reka maze mbahe fagitire y'ibintu mutwaye. Aka nawe urakagura. Wapi, nakanze. Ahubwo yo ntabwo itera umuvuduko, ahubwo itera umugabanyuko. Tebuka rero, tebuka utanga mu rugo nk'uko kongeza wiyumvire agashya kabaye. Kiraryoshe, kiraryoshe. Ngo ngwino urore, ubu ngubu nashyizemo n'ibintu by'ibigori, shyiramo n'ibintu by'amasoya, shyiramo n'ibintu by'ibishyimbo, mbese ubwo ngubwo ibi bwoko bwose birimo. Ifu y'ubwoko bwose irimo, inaha barayicuruzaga. Yashyizemo ibigori, shyiramo soya, shyiramo ingano, shyiramo ibishyimbo bya nyiragakara, shyiramo n'ibijumba, shyiramo n'imyumbati, mbese ubwo ari ifu y'imyumbati irimo. Noneho shyiramo za beterave, shyiramo za karoti, shyiramo. Ariko kamera ubu. Nkaguhera ubuntu, oya da. Urakanyongeza. Oya, ibyo ntabwo byakunda. Iri ngiri ryo ntabwo narigurishije. Oya da, narigurishije uyu nguyu kuri kiguzigwa. Ni kucyarisiga. Nariranguye se nabwo Wapi, abantu barigura. nashimye akangaka gusa. Oya, uragura 2 ubu. Kandi warakoze. Uragura 2, uragura 2. Eh? Uragura 2, cyangwa se uyu nguyu kugira ngo ugure bihure n'amafaranga ufite, ugure wenda rinete aribyo ngaruke. Oya kandi. None ubwo urangaruye iki? Ntacyo. Ubu nagura. Byose urabigura. Okay, ngaho kadututari dututari wowe. Buretse, buretse, buretse. Mu mafaranga uri buvuge nturenze amafaranga 1000. 1000? Uri muzima wowe? Uzi ko ibi bintu babiranguye 200,000? Igihwerahwere koko, tumbafu tumbafu, ngo 1000 koko? Rati 1000 si menshi. Kandi reka mbabwire, njyewe yandemeye, ariko pe nimutamufata neza muzari igihe muzambara amakoma. Abo gatera ubu. Nakuremeye. Muzambara. Ngo nakuremeye? Wakambara amakoma we, nakuremeye ibiki? Yaturemeye. Nakuremeye ibiki? Ibyango. Akasozi. Njye nakugurisha, nawe nakuremeye wowe ni 15,000. N'iri ngiri rya mbere neza nabyo. Iyi karuvati isa nanga. Humura nayo n'uma ya mbere, nabyo byo turabigura. Nese ko nari mvuye guhaha amafaranga asigaye. Nta kibazo, ibintu nabyo ndabiheraho muri make make. Ngaho bazambare tubare neza duhujije. Yegura. Yeee. Shyiramo, shyiramo. Mumwambike. Shyiramo mwana. Ambika zakayi uwo nguwo, yamwambika uwo ni zakayi. Bamwita Zakayo muremure. Yeee. Dore iyi cyangwa niyo abantu batari gushaka. Kambara amakoma. Dore Kenyera. cyangwa. Bwako kambara amakoma wakambaye. Urarenze. Uri nibikibereye. Wumve. Nibikibereye, uru nguru ntibyamubereye isi tora Kagame. Ye? Ntabwo muri kureba gatanu. Ni FPR. Ese ubu ngubu wowe utagira ubwenge, ntabwo uri kureba ukuntu njye nanjye mba naberewe. Uko naberewe niko nawe waberewe. N'uyu nguyu uko naberewe niko nawe yaberewe. N'uyu nguyu ni uko nguko. Barabashukaga cyane. Baradushuka. Ntabwo duhwanye, uri kubona ubereye nkana. Kamubaza akantu. Mwarebeye kuri uyu nguyu, mwarebeye kuri uyu nguyu. We mucoma. We, ntabwo ari aho bakureba neza. Mucoma. Ntabwo ari aho bakureba neza, bakureba neza. Muri kujyana. Neza. Ari gutwika none. Izi congi wazikura he? Izi congi wazikura he? Izi congi wazikura he? Inzoga se ko ari ndavuga ngo madamu agira iki? Madamu, none se reka nkwereke akandi gatekerezo. Buriya muguze neza tumira kuri namwambitse akabegwa. Buriya uyu nguyu naba 35 araba ari nta kibazo, n'uyu nguyu 25. Dore nawe nazakuzanira congi ukava muri papa kibe. Dore ziba zita papa kibe. Ziba zita papa kibe. Noneho izi ngizi, yego sha, ahubwo iri zina uranyibukiye. Yewe, ni ibyo byose nashyizemo. Hey! Harimo n'agasosi k'ibigori gakeya, na kariya gasosi nako n'agafu k'ibigori. Haba harimo vitamini zose zose zo mu ishyamba, izo mu minani, izo yose ziba zirimo, ifu ivangavanze nyine. Njya urajya ukinywa kigishyushye, ntabwo uzajya urindira ngo kibanze gihore igende. Ndera nyine kirakumva buri babura we narayizanye. Iyo bita ijyamo amakara bita cana rumwe. Sibye ko muri iyi minsi bagiye kuduha n'indi mbabura yitwa cana makeya, ikoze mu bikarito cyane, ikoze mu bikarito no mu biti, kandi uracana nta n'ubwo ibyo bikarito byapfa gushya. Bayita cana makeya. Izi ngizi bazita papa kibwa shoreye ingurube. Noneho ubwo mureke tuzihe amazina meza kugira ngo mumanuke mu nyishyure. Babwire kubabwira. Nawe igira hino hano, gira imbere nkwereke izi ngizi. Igira imbere. Buriya Bakubwire. izi z'uyu nguyu, papa kibwa ashoreye ingurube. Babwire. Noneho Babwire. izi ni conki. Congi. Congi. Noneho Ikomeza babwire. Babwire. Noneho uyu nguyu we yambaye Izi ni congi. Izi ni conki. Noneho uyu nguyu we yambaye Mubwire, mubwire, mubwire. Noneho nabwiraga n'uyu nguyu, izi nkweto zirazita mvumbuye imbata. Mvumbuye imbata, izo ni inkweto nshyashya zaje muri tekinoloji, mvumbuye imbata. Vumbi imbata. Eh. Ubwo wagurishije ikoti, uri kumva uri Oya, ntureke, ari kwihemukira cyane. Ariko ubwo ndi kubasabye, ari njye uri kubagurisha ntacyo. Nanjye tunambaza. Mukanya wari uri kumbwiraga ngo naguma nambara amakoma. Gakenyera amakoma, kambara ibisanzwe. Ndakubwira wowe. Ndakenyera amakoma turambaye ibyangwe se. Ariko ubwo ndi Ibisa kubatuka n'ibyawe. Ndi kubatuka mutaranyishyura. Ubwo nisubiyeho, ntabwo nyibatutse. Ajya ubwo wowe ntabwo ubyambara ibyo ngibyo. Ibyo ntabwo ubyambara ngo unyishyure. Ibi ngibi. Eh. Ariko se ko twanahoze turakunda, ntako wagira. Bakundana ni bana imyenda niba ari ibyo ngibyo. Bana gikwiye nini gusa umuntu arakuzana imyenda wa kositimu, ibiki, amasengeri yo muri company, ubu wari ubonye n'akazi, none wowe ngo ibiki n'ibiki. Ejo bundi ntabwo nakora. Zana n'icyo gikopero rwako, urukumva twakoze iki kikopero cyo nk'icyo kwa Satani, ntabwo nakijyana. Ejo bundi ntabwo nakwegurira amabuye, ukambwira ngo uzampa imyenda. Ngo nzaguha imyenda? Eh. Ku buryo se wahita ufatira na nyiri gutangira business ugahita untwarira imyenda? Wowe nawe ntabwo unyishyura, ntabwo wumva utumanamo imyenda. Nzakugera ku cyumweru. Ku cyumweru ndagukopa umukandara gusa, vanamo amakoti, ndagukopa umukandara gusa ntacyo, vanamo, ndagukopa umukandara gusa. Mwuma abantu, umuntu abahereza imyenda, muzi ko umuntu aba yaguze imyenda. Nkuru nguru ni urucuruzi. Ni umucuruzi udakopa. Zana we kwinini iyi senge ndakuda, vanamo. Winini ni wowe. Aba ni abacuruzi. Wowe ntabwo uzakira. Iki ni cya winini. Wowe ntabwo azakira. Umuntu aza Uru ni kwa winini. Ariko tekereza. Ni kwa Tekereza. Winini. Tekereza. Uri kwa Winini. Tekereza hataye muko wenda wowe nagwa n'ideni, uri kumva? Wenda wowe nagwa n'ideni. Wagira iki? Wowe namuha n'ideni. Wamani. Ariko so nk'iki ngiki nagiye ideni ngo nyice iki, iki nkagiye ideni ngo nyice iki. None ko ari mushiki wanjye. Ndagufunga. Ngaho mu ideni. Ejo ni mushiki wawe ndapfu, wowe ndagudeni. Ariko Noneho. mwebwe nta deni naba. Ariko ikindi kibazo Nta nanone, kibazo. ikindi kibazo nanone, uri kumva? Iyi myenda nayivanye i Kigali pe. Ndavuga ati mfite abaturanyi bagomba kugura imyenda, uwo bita Ukanayoberwa. Macari no bita Katoto, ndayibazaniye, none mwanze kunyishyura. Cyokoze ariko mbere tufite inama. Wowe ufite ihene, iyi myenda muyitware muyigabane ejo saa 8 nzaza mumpe amafaranga. Nuko ngaho reba ko ufite amata y'impita, uzane umpimire n'uturitiro nadufite. Ahubwo reka ndebe akase y'impita ni akahe. Yeee. Yapu. Nadufite uzajya unagacibura noneho uzakagurura ejo yaho. Kote wowe ubu umuntu yaguha igikoma cyo nashigisha mu ifu y'ubwoko bwose bw'ibi bintu byose bibaho, ariko uzi ko n'amashu arimo. Yeee, harimo amashu, hakabamo amajyane, hakabamo ifu ya karoti, hakabamo ifu y'ibishyimbo, hakabamo ifu y'ibigorigori, hakabamo soya, beterave, tungurusumu, tangawizi, na za so na naje. Wowe nagwaye ideni wowe. Ubwo ngubwo bw'ejo si gahunda. Ni gahunda. Ejo ni gahunda nyine, ndaza mwese mugende munyishyura nyine. Mbese utuboga twanjye n'akahungu uratutwara mwa? Ati ubu ni imboga mwa. Ni imboga. Harimo n'akahungu. Ntabwo njya nk'imboga. Barabwira abantu bajya imboga ngo bajya imivuduko y'amaraso, ngo n'imivuduko y'amagufwa, ngo byose byose bakavuduka n'imisatsi ikavuduka. Ariko se umuntu arwaye umuvuduko buriya aba yaba ari kwiruka kimwe. Uzi impamvu umuntu arwara umuvuduko? Polisi ntabwo iba yamwandikiye. Polisi yamwandikiye umuvuduko wagabanyuka. Afite n'amapine ashaje. Ariko si karabyo. Noneho ibi plaque ibinamba bibaga biri gucuruka cyane. Biri gucurika cyane. Niyo mpamvu biri kurwaraga imivuduko cyane, bigakongoboka ku rutare. Amafaranga ari kuburagaza. Ese umuntu arinda yagwara umuvuduko, ajya akagura igare rifite feri nyinshi cyane, akagenda Akajya yafashe akora feri. Kuri feri. Yafashe feri. Umuvuduko wava he? Abo basore ingurube nibo bari kushobora cyane. Ubwo rero ati ubwo ntugasazanye nakikugurishije. Nta kintu ngo turagitombora. Oya da, iki ntabwo nakibazo. Ni inyongera. Iki ngiki nta mucuruzi usigara nta myenda na mike afite. Aha ngaha nzajya kurangura iyindi nyine. Sawa. Ubwo gahunda ni Uri yewe. gusigara n'ibya gisirikare. Ibi ni ibya gisirikare nyine. Akira tugurane, akira tugurane. Nzakongerera. Nzakongerera. Aya sha, muri iyi ndajya mwa. Nzakongerera. Oya, na Nakundi. mutware ubwo ngubwo ejo nzaza kubishyuza. Uyu nguyu we nabwo wowe nabwo ideni. Ariko mwebwe ejo muzarara muyamaye. Uzi? Umutwe nkumenya. Nkubaru. Wazanye n'ibyo. Musatura. Zana n'ibyo. Twigende. Murashaka kugwa. Musatura. Murashaka kugwa. Wibeshye winguka ku Njye reka mbereke rero. Wibeshye winguka ku Duturanye n'umusaza buriya ararogesha, arakurogesha ukagenda usuragura. Muri kumva? Ugira iki? Duturanye n'umusaza Yiba umuha icyatanu akakurogesha ukagenda usuragura. Yibabeshye. Nimutanyishyura. Iyi ari kubeshya. Nimutanyishyura. Cyane mwangu. Ibyo ni akazi kawe. Amakuru twagamenye ngo uri kubeshya. Bakuva n'umutwe. Kukwambura ni vuba vuba wowe ku buryo bunashoboka. Mumbye nyiri gutangira. Mwanga mwe ndabarogesha mwese muzagenda musuragura. N'inkweto zanjye ndabahaye n'ideni. None ndarere ngo bizaranga umucada ibikwinini gusa. Mana yanjye. Uretse sha. Nimudasuragura. Hakabamo ifu y'ibisheke, hakabamo ifu y'ibitoki, hakabamo ifu y'intuza ya kayote, hakabamo ifu ya za madeberi, hakabamo ifu y'imitanga. Urumva mbese ni ugukura ngo ngwino urore, kandi ukura n'intuza igakura ku buryo uvuga ati koko uyu muntu nyine pe yari indyo z'ubwoko bwose, harimo vitamini za F, vitamini G, vitamini K, kuko buriya na vitamini K ituma utarenga umukingo iyo wasinze. Sha, nge reka mbabwire. Simuzanga muzangubitira ku mafaranga yanjye naranguye. Buriya mutazagira ngo njyewe nakemera nkajya n'ikibungo mu gataro cyangwa nkajya mu ngorofani. Ariko nimudasuragura harimo umwe muri mwe uzasura amasazi sha. Wagikobwa ngo ideni uzamena umutwe. Vayo manza mwe wumve wowe ibyo byo kubigisha ntabwo ubizi. Ngewe kinyoteri mwa. Mwese mugiye gukora mwe namwe mwagwingiye kandi nawe waragwingiye cyangwa ukaba utange mu rugo. Sawa sawa. Abe mbere undi kugupimira mu kanya utaza kuvuga ngo nagusakuye data ndabazi. Sha. Hano ubu hano se gisa naba mbibwira. Ubwo reka ngo ndangeza no ku mukondo n'ikigage niho bageze. Ay. Bubira. Bubira se ndaje. Atata ataza kuvuga ngo namusapuye, ndaje mu kanya bubira. Niyo inkwi zirashira ukomeze ubire. Niyo birazima ukomeze ubire, nta kibazo, ngiye kimetero ntacyo ntwaye. Nari ngize ngo haguyemo agasimba mwa reka mbe. Wagikwa ngo ngwijyane ngo uzabera umutwe. Uzamena umutwe. Zabasha. Buretse nuko mutari mwamenye neza wundi we ngiye kinyoteri ugira ngo mbahaye ideni n'abizeye ngiye kubaha ideni cyangwa se gushaka kunyambura ni nko kwambura mu masaha sha, nzabereka ukuntu njyewe nanyuze ikibungo n'amaguru nkagera mu Rwanda sha. Ngo azakubita ngo azarogeza. Bazagira iki? Ngo azarogeza. Ariko yarapfuye. Ruhinguka dusatu. Ahubwo tuzamumena umutwe gusa. Ruhinguka murusatura ruza kwishyuza Ibi mukubita. byangwe. Mukubita. Ibi byangwe ejo mbigurisha 2200. Ngeze na utwo bitatu. ndatwambara ahubwo. Jya ahubwo. Mbonye icyo kwambara Jya ahubwo. ahubwo, jya ahubwo agiriye ubuntu. Ahubwo yarandanguriye, uyu mukandara ugura angahe? Ahubwo wo yame none. Yame. Yewe ahubwo ni jyewe wagize. Nananyweye 500. 200, kanyweye 200. Mwebwe Nawe nayo ntabwo. mwese muri kubaga ibicucu. Ntabwo nayaguha nawe. Impamvu mwese muri kubaga ibicucu ni imwe. Usanga ari kugukubita nkureka. Uri kumva sha? Impamvu muri None kubaga niko nambara ibicucu ni imwe. Njyewe impamvu nanibanze kuri aka kantu. Mwebwe ntabwo iyi ni diporome. Ubu ejo ndaba ndi gukorana na kampani da. Iki kintu cyayo yamye. Ejo ngiye guhita njya Nyumvira iki kumotara kintu. njyewe. Nyumvira iki kintu ngo ibicucu. Ahubwo ejo njyewe ngiye guhita njya kumotara, urabona se? Wongeye guhita ujya uru ni Ii, uguri. nari mfite n'akamoto kagiye Ahubwo dore gusazira iki mu ni rugo. Kereka amabwiriza. Umukandara ni urwo runtumwa. Ntashaka gusatura. Fata n'ibintu byawe niba Ndashaka ntacyo bimaze kurogeza. bifata. Ngiye kujya kampani uyu nguyu ajya kumotara, ahubwo wowe nimba urajya. Ibi ni igishoro. Reka nta Reka gishoro. nta gishoro kirimo. Reka reka. Ku cyumweru mvarari. Ikindi mvarari. Nujya kumota nza uzajya umara ifite mwamba. Reka ntabwo Reka ntabwo naguha lifuti ntabwo wewe. gutwara kuri moto yifuza. Uzabigwa n'iki se nayo navaye bino byawe? Ntabwo naba ndi gutwara imodoka wa kampani. Wowe ndakuzi ntabwo naguha Ntabwo lifuti. kampani wo bwashe. Wowe watwara kampani ko. Kandi ubona wowe. Zakayo, Zakayo. wowe Ni utatwara katoto bwana, kampani. ni katoto wibagiwe. Ni ibipiripiri aha. Ni ibipiripiri. Eh, mwa. Mugabanye urusaku ahubwo muze tugende njya kumotara ahubwo isengeri ndayibonye. Eh, nagukurikiye. Ubwo warobye. Twigendere ahubwo wowe Mujyane usigare aho sha, ngaho mujyane. n'inzego Uyu zawe. yarobye rwakadara. Ibi ngibi bagiye kumuhamo 100. Iki cyaro Ahubwo mbone kugurishiriza hariya hirya niho mbona hanyura abagenzi. Mwagiye kumotara. Iki cyarobye rwakadara cyarobye umu. Jakas. Wowe Ko mwayamye mwa. uzikwarize. Mwaba mwaho guhitamo ibyangwe ngo mugiye kumotara. Nta moto ufite igipiripiri. Ariko kubwibwirwa ni iki uba ugiye mu kazi kandi iyo naba nawe ufite ni ukugenda nakubisemo iki cyango bagahita bibwiriza bakayiba. Mu rugo nakoresheje igipiripiri. Ndaza kukigutiza cyo ko ujye usunikiraho amabuye yawe. Sinacyemera cyo gufata. Uyu mugabo ibyangwe yewe niyo yagira uti, ahubwo reka ngende njye gushakamo mazi bagaseke. Bya bindi bimwe byoroheje ngazandogesha isaha. Uzandogeshe nariye.